Jewe cyane. Mbese wanyirazira ko ndi kubona wewe usigaye warabaye n'umusirimu. Ubu akazi gasigaye karabuze cyane, nawe upfa kukabona. Akazi? Akazi nagahari. Oya, hari uburaga ntikabura ubu akikiyede kaho. Akazi k'ikiyede ntabwo kagihari, karashize. Ashize sijya. Azagaruka kureba ubusitani bwawe. Waherutse yuba uri kwishansi. Chantier ubusitani ikora ikiyede. Ari wowe wubakisha. Sha, ibintu byinshi cyane buriya kumwe ndakagira, ariko si Mana ko nabeshe. Ubona byarahindutse, nawe hari ibindi nkora. Mwese iriya wa muntu. Wa muntu barakomeye cyane, yabaye umwarimu yigishaga indimi yajya. Not good. Umwarimu kandi sinzi ko leta ibimfashe nta na certificat. Uriya wize amashuri nk'aga wa sogoko. Wait a minute. Ehe, ibyo bintu njye ntabyemera. Gute umuntu twiganye amashuri abiri ubu ngubu akaba ari umwarimu? Yatangaga muri Ntayabitanga, uriya azi ubwenge. Ubarize noneho iby'akazi ubwira ko wabibuze none. Usabwe nta kuntu. Wait a minute. Unameze sibwo coza nayiti. Ari ngombwa cyane kayihawe. Gutandukanya nta kintu ngukoye. Ahubwo tuzajya kusura ryari? Ayo ubwari mufite hari utu dutabo nirwoba ndi kubungana ahita banki iriya modoka ni iya directrice. Imana ndamubwira ngo iki ndikubona n'ahari wana. Hold up. Akomera mabuja. Mwabuze ikintu kuno ni iki gihe abana basigaye baratsinda? Ngo? Basigaye baratsinda. Ko nta kuntu natabigenza. Ntako utabigenza. Ntako rwose, ubwo se hari ukuntu Sawa, ngasuhuza mu Cyongereza nuko niba bazi Icyongereza. Kugusuhuza mu Cyongereza? Ari nka Kukubwira mu Cyongereza, nimba ari good morning. Oya, ni good. Si iki cyo giturutse uracyakora ikiyede? Nta kazi ufite rero nkunye. Akazi ha, ntabwo uri kubona ko tuba twarageze mu rwego rukomeye, mawe Jean mfasha. Uruhe imbere? Mfasha, ntabwo uyu mwana Kari abizi. imbere. Ahubwo Soni genda, kandi buriya nakwirukana. Wa? Nakwirukana urebye nabi. N'indi minsi. Umuntu kuzi. Ngenzi ururimi rwo guhebeba me. Kuko Mana yanjye, uyu mwari. Mu ndimi abashakashatsi bashyizeho ni abashyizeho n'urwingo mo nabyo ndabizi. Ubwo si uzi Igifaransa, ahubwo kambibarize, ino modoka ni iyahe? Iyi modoka ni iyanjye. Usigaye unsuzugura wa muhungu. Usigaye gusuzuma. Yes, iyi we. nkweto naturukije mu inkweto naturukanye mu Ubwo mbese uba ugeze ku rwego rwo dore. Ubu ntabwo iyi modoka ni Ibyo iyanjye. uvuga ntabwo amagara modoka. Nari nyiri kukubwira hajya ngo ushaka iki, wari ukiri kumbaza ngakomeza, hari ikindi se ufite cyo kumbaza? Ndi umwarimu Mbere w'umwaka. kamubwira ngiye kukwirukana. Ugiye ubwo si n'igiki waba ugiye kunyirukanira kuko Mana yanjye. Umuswa wambaye shokoze kandi utarize. Ehe, narize, mfite diporome. Uzi mfite diporome mu kwiba, nari mvuze Oya. mu kwigisha. Ajya si uganye wese wiganye kuri umugarukira mu wa mbere, nabwo mwize igihembwe kimwe. Uyu ari kuvuga sogokuru wiwe, kandi sogokuru wiwe si uwanjye. Yaka mwawe wari kuza mu Cyongereza nabwo mu Gifaransa. Nguteranyije ni rimwe, nguteranyije kabiri ni rimwe. Niba sida ndi kukubwira ndi uri kunsubiza. Ariko uzi n'ibindi mushogorogure. Urasubiza ati. Wari ushaka kunkubwira Ndi mu kukubwira ukajya mu biryo, ibiryo nibyo turimo mu kiganiro cy'ibiryo. Gifaransa. Ngo Subiza mu Gifaransa. Mu Gifaransa bonjour. Genda rero. Oya, ni bonjour. Ngo rata buriya wowe ndaguha n'akazi. Uyu muyede. Ati nje buriya Genda. Ayayi. Uyu ni umuyede cyangwa ino tugende, ikiyede twarakimenyereye. Agarata ndaguhe akazi. Wasiba bitatu. Ngo? Hariya ku ishansiye. Hari ikiyede aha, dore icyo wariyemo. Nangahe? 3. Waza no kwihera akazi mwe. Ubwo sinasiba bitatu. Bagagaruka basi. Guhembwa Garuka. y'ukwezi. Ubwo nasiba bitatu bya buri munsi, ugiye gufata ukwezi mu maga muri no gupfonyagura. Sawa, ngaya. Mwakoze rwose kuba mwadukurikiranye video ikarangira. Ni ibintu byiza, ni ibintu byiza, twabashimira urukumva. Ariko ntiwibagirwe gukanda subscribe. Subscribe, wakwibaza ngo ni iki? Subscribe ni akantu k'umutuku uko no hasi naho ngo ukabona kanditseho subscribe n'akarayiki kameze nka gutya, sibyo? Aka kari hano. Kari hano, oya, kari muno munsi.